Mbahaye ikaze kuri channel yacu bita Dogiteri Kanyarwanda. Nkomeza gushishikariza buri muntu wese utarakora subscribe kuba yakora subscribe kuri iyi channel yacu. Yewe muntu utarakora subscribe, waracikana. Nk'uko mubireba rero, uyu munsi tukaba tugiye kubereka ahantu heza wasohokera, inzu nziza, ahantu wasohokana wowe n'umuryango wawe mukaryoherwa. Ikindi kandi, ku bantu bakinisha filime, aha ni hamwe mu hantu wakinira filime ukaba wumva unatuje. Ni inzu nziza ifite salle à manger nziza, salle à manger nini, ahantu mwakicara mukaganira, yewe n'inama zanaberamo. Iyi nyubako ikaba ifite ubushobozi bwo kwakira abantu barenga 400. Yewe muntu ufite anniversaire, nawe muntu ufite umuryango mugari, mwatugana tukabafasha tukabakira. Kangeze n'iyi nkuru no ku bahanzi bakeneye gukora clip. Mu by'ukuri iyi nzu ukimara kuyibona uhita ubona ko ari umuti. Iyi nyubako yagufasha gukora clip yawe, kubera ko no hanze muri jardin hari ahantu ho gukorera, hari n'ama salle à manger. Iyi nkuru ku banyamakuru yo ni urundi rwego, kubera ko abanyamakuru bakenera ama jardin, bagakenera no gukorera mu nzu. Iyi nkuru rero urimo urumva kuri bo nabo yaba ari nziza. Niba mu by'ukuri uri umunyamakuru, nawe tugane tugufashe. Turajya no ku bakinnyi ba filime. Iyi nkuru nanone ku bakinnyi ba filime yaba ari nziza noneho kurushaho, kubera ko abakinnyi ba filime bakenera ahantu hanini ho kugenda bakorera. Mu by'ukuri iyi nyubako harimo ibintu byinshi wakoreramo filime. Niba uri umu director, nawe watugana tukagufasha. Gusa nanone iyi nkuru ntabwo igenewe izo ngeri zonyine nari kubabwira. Uramutse ugifite inama, aha hantu nawe wahakorera, waza kuharuhukira hamwe n'inshuti zawe, mukaruhuka, mugaterana. Uramutse ukeneye ubundi busobanuro, mwaduhamagara kuri nomero zacu 0789207421. Mwaduhamagara no kuri 0724687826. Mwadusura no ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri TikTok, YouTube na Instagram, hose ni Dr Kanyarwanda. Njye mwumvaga nari Dr Kanyarwanda nk'uko bisanzwe. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Nk'uko mubibona, nanze kwihererana iyi nkuru nziza gutya. Ubu si inkuru iryoshye gutya, ninde wayihererana? Yaya yaya yaya, iyi nkuru iraryoshye koko. Yewe muntu, niba wifuza izi serivisi navuze hano ngaha, hari n'izindi nigeze mvuga, reba iyo videwo uyirebe yose uyirangize. Mu by'ukuri igiciro ni kuri make, wagira ngo ni inswegegeri zaguye, zimwe abantu batoraguraga. Yewe, dusure ku mbuga nkoranyambaga zacu, wibuke kudufollowinga. Mu by'ukuri nyamuneka uraba ukoze, kandi iyi nkuru nawe uyisakaze ku bantu bose. Ciao ciao, Imana ibarinde, ndabakunda, mbahoza ku mutima. Umunsi w'ejo nzaza mbagezaho umunsi wa 22, mbagezeho n'ukuntu imbeba uzikirigita zigaseka.